Jade musoje imyitozo mufite umukino ku munsi w'ejo n'umukino mwiteguye gute n'imyitozo yagenze gute murakoze navuga yuko tumaze iminsi hano twitoza twagize amahirwe twashyinye match na Guinea Equatorial hari ibyo twigiyemo ejo dufite undi mukino nawo dufite ibyo tugomba kwigiramo konekereza yuko azabaye n'umukino utandukanye n'uwo twakinnye ariko muri rusange navuga yuko twiteguye neza kandi turi tayari gukina match ejo uravuze ngo ari umukino wagize icyo bafasha mu kino Guinea Equatorial n'umukino wafashije iki navuga ngo mu rwego rwo kuba turi kumwe na group harimo abakinnyi benshi bashya wari umwanya mwiza wabo kugira ngo nabo baze muri group bisange muri group kandi nekereza yuko no mu rwego rw'imikinire harimo improvement by'umutoza ari yadusabye gukora kuko urebye nka match twakinnye za Senegal na Mozambique ubyo twakinaga n'ubyo twakinnye match ya Guinea Equatorial twakinnye ubundi buryo kandi ubona yuko ubwo buryo twagerageje kubushyira mu bikorwa navuga yuko ari ikintu cyiza kuba ushobora kwiadapta muri systeme zitandukanye mu gihe umutoza azikeneye kandi ukagereza kuzitwaramo neza navuga yuko cyo kintu cyiza twakuyemo hanyuma ku munsi w'ejo muzakina na club itari equipe nationale umutoza yabasabye iki imwe mwiteguye gute ejo tuzakina na club niyo mvuna kubwiye ngo match izaba iri ifite indi sura kuko nuva club ni abantu bahorana buri munsi ni abantu bitozanya buri munsi ni nago ari nka ekipe y'igihugu abantu babahuye nyuma y'iminsi ibiri itatu urumva ko rero ni match isaba ikomeye kuko tuzadukina n'abantu bamenyeranye babana umunsi ku munsi ariko ni igihugu ni against club ni ukuvuga ngo tugomba kugenda n'ubundi tugomba guharanira ishema ry'igihugu kuko gutsindwa na club urumva ntago byaba ari ibintu byumvikana kuba ekipe y'igihugu yatsindwa na club so iyo nayo ni motivation igomba kudufasha kugira ngo tuzitware neza n'umutoza yabikomojeho bango ni ekipe iva muri Congo urabizi ko duhora tuhanganye so navuga yuko rero turi tayari ku munsi w'ejo kugerageza gushyira mu bikorwa by'umutoza yadusabye dushaka n'intsinzi hanyuma mufite abakinnyi bashyashya nkawe nk'umukinnyi ufite ubunararibonye mu ekipe mwabakiriye gute muri kwafasha gute kugira ngo biyumve mu ekipe hanyuma unatubwire uko wababonye nibyo koko uko nabikubwiyeho hari abakinnyi benshi bashya baje ni ukuvuga ngo iyo abakinnyi baje ari bashya abasanzwemo mugerageza kubashyira muri groupe mukabereka yuko ari ibintu bisanzwe ari ekipe bakiyumvamo kuba ari muri ekipe ntibagire isoni kuko akenshi iyo ugiye ahantu uri mushya iyo utabonye umuntu ugufasha guhita wisanga aho hantu bishobora kukugora ariko navuga yuko twe nk'abakinnyi wenda bamaze iminsi twagiye tubafasha kuza muri groupe kandi ni abakinnyi beza ntekereza yuko bazadufasha mu in the future hanyuma dusoza Jihad uhagaze gute muri ino minsi mu ikipe yabimeze gute imbere urimo urahategura gute bo navuga yuko muri ekipe yanjye kugeza ubu ngubu ibintu bitameze neza kuko maze iminsi narimo gukina ariko ni part of football hari igihe ibintu biba bimeze neza hari igihe biba bimeze nabi so ni question gusa yo gukomeza gukora kandi ndabizi neza yuko mu gihe kiri imbere ibintu bizagenda neza kurushaho